Izina ni intangiriro y'umwihariko, riravuga byinshi ku muntu n'icyerekezo cye. Uyu munsi tugiye kuvumbura ibirimo ubwiza, ubuhanga n'umutima w'impuhwe mu izina Elisa. Elisa ni izina rifite inkomoko mu ndimi zinyuranye, cyane cyane mu Giheburayo bivuga Hebrayo, no mu Gisiroma Phoenician Latin. Mu Giheburayo rivuye ku Elisheba, risobanura Imana ni isezerano cyangwa Imana ni ihoraho. Mu muco wa Phoenician, Elisa ni izina ry'umwamikazi uzwi cyane unamenyekana ku izina rya Dido washinze umujyi wa Carthage. Izina ni izina ry'ubwiza, ubuhanga n'ubuyobozi. Reka turebe hamwe imico n'ibiranga abitwa ba Elisa. Bafite umutima w'impuhwe. Abitwa Elisa bagira umutima woroshye, bita ku bandi kandi bakunda gufasha. Iyo hari umuntu ubabaye nibo ba mbere bamwegera. Barangwa n'ubuhanga n'ubwitange. Elisa aba ari umuntu utekereza cyane, wubaka ibitekerezo bikomeye kandi akamenya kwifata. Yihutira gusobanukirwa ikintu no kwihugura. Bazi kwihagararaho no kuyobora. Nubwo bagira impuhwe, ntiborohera ubuzima. Iyo Elisa afite intego, arayiharanira kugeza ayigezeho. Bakunze kuba abayobozi beza, cyane cyane mu bikorwa bijyanye no kwita ku bandi. Bagira icyerekezo. Elisa ahora ashaka gukora ibifite akamaro, n'aba ashyira imbere ibintu by'igihe gito, ahubwo ahora areba kure. Turebe hamwe imiterere rusange y'abantu bitwa ba Elisa. Abitwa Elisa akenshi bagira ikimero kiranga ubwitonzi n'ubugwaneza. Akenshi baba bafite imico ijyanye n'abarimu, abashakashatsi, abayobozi b'abagore cyangwa abahanzi. Bamenya kuvuga neza, bakita ku myambarire yabo kandi bakunda guha agaciro umutuzo n'ituze. Niba witwa Elisa cyangwa ufite inshuti yitwa Elisa, menya ko izina ryabo rifite uburemere n'icyubahiro, rihagarariye umutima, ubwenge, ubuyobozi bufite impamvu. Ukomere ku ndangagaciro zawe, kuko izina ryawe rivuga byinshi ku kamaro kawe ku isi. Kora like, share iyi video ku bantu bitwa Elisa kandi wibuke gukora subscribe kugira ngo ukomeze kwiga byinshi ku busobanuro bw'amazina n'imico y'abantu benshi bagiye bitwa amazina. Kandi hano wifuza ko twaza gusobanura izina ryawe, please bitwandikire muri comments. Yari Idi Amin, tubona ubutaha. Bye bye.